arakoze cyane mwiriwe neza uyu munsi ni umunsi wo gusoza katwihute dusome Daniyeli 11 igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli ibice 11 umurongo wa 32 urupapuro rwa 837 Daniyeli 11:32 haravuga ngo abaca mu isezerano azabayobesha kubashyeshyenga ariko abantu bazi Imana yabo bazakomera bakora iby'ubutwari. Matayo 24:24 Matayo ibice 24 n'umurongo 24 uwo murongo uravuga ngo kuko abiyita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza mvuga ijambo nshaka hariya kugira ngo babone uko bayobye ari intore niba bishoboka. Uyu munsi wo gusoza numvise tugomba kuvuga cyane ibintu ndimo ndabura uko nabyita bizayobya cyangwa biyobya intore. Impamvu mbuze preza nkabura na fiture ni uko iyo twigisha izi nyigisho bimwe deja byaratambutse, bimwe mu bimenyetso by'imperuka byaratambutse. Iyo mpamvu mva mbuze ukuntu avuga ngo zimwe mu ntore zizayoba cyangwa deja zamaze no kuyoba, ariko uyu munsi narase ko tuva ibyo bintu bibi bikomeye bizahangayikisha Yesu kugeza ubwo yatabara itorero akarijyana. Ibyo bintu bizayobya. Iri jambo gushyashyenga ubwaryo risobanura iki? Gushyashyenga ni ukuryarya, ariko nanone ni ukuryarya ufite ibintu mubeshyeshya ngo nibishoboka umutware ibyo yari afite. Nibande bazi umugani mu Kinyarwanda uvuga ngo ngo yamutwaye inkwara mupfumbatiza ikibiribiri. Yagutwaye inkware agupfumbatiza ikibiribiri. Mbonye umuntu umwe ubashije kumenya, mbonye undi mushiki wacu wuzi. Ikibiribiri ntikiribwa, ikibiribiri ntigihigwa, ariko inkware yo kuyibona birarushya. Saba ubwenge kuyitega, igihe kizagira ukayifata, hanyuma rero wamara kuyibona umuntu akakubwira ati yo, iki kintu wishe ntikiribwa kabisa. Cya, uzi ukuntu izira, nuyirya uragira inyota, nuyirya uzahita mu mugongo, nuyirya ariko iki kibiribiri cyo umva ukamuhereje inkware yawe yakuruhije ugatwara ikibiribiri wavaho wagera mu rwego iki nicyo kiziraho ubwo gutakaza iby'agaciro wari ufite bakaguhereza ibitari iby'agaciro bakakujijisha nicyo bita gushyeshyenga. Daniyeli yavuze iby'ubuhanuzi bwo mu minsi y'imperuka, hari n'ikindi gihe nigeze mbibabwira ko Daniyeli buri buhanuzi bwe nk'umuhanuzi wahanuriye i Babuloni 70% bw'ubuhanuzi bw'Abisiraheli, ariko 30% isigaye n'ubw'iminsi y'imperuka ndetse n'ubw'itorero. Aravuga rero ngo uwo mugome, uwo mubi umwe twasomye ejo twavuze ejo azabayobesha kubashyeshyenga, ariko abantu bazi Imana yabo bazakomera kuri iby'ubutware. Nabwo kandi ngo bazashyeshyenga ni abazava mu isezerano. Icyo muracyumvise? Ntabwo ari bose. Abazashyeshyenga ni abazava mu isezerano. Noneho rero si we yarabyeruye hano muri Matayo 11. Aravuga ngo icyo gihe azaduka
abigisha benshi n'abahanuzi benshi b'ibinyoma ngo kugira ngo uwo mugome Satani arebe ko yayobya n'intore niba bishoboka. Aka kantu Yesu yongeyeho, haleluya, ndakamushimira cyane kuba yarongeyeho ngo niba bishoboka, nuko ubwe yarazi yahanuraga ibintu bizabaho ariko azi n'icyo azakora ngo arengere intore. Muzi ko haruguru yaho ku murongo 22 handitse ngo iyo minsi yabitagabanjweho, twa twarubonye umurongo ntangira, ntihajya kuzaruhuka n'umwe, ariko kubwa intore iyo minsi zagira ite izagabanywa. Nasobanuye iki kintu cyo kugabanywa kwa icyo ari cyo, suko izagabanywa bavanaho mike ngo wasigara indi, ubwo kugabanywa kwayo ni ukuyitahamo. Yesu azayinyuramo ayice muri humya yicemo kabira tujyane. None iminsi mibi ikomeza ariko yajyanye abe mu mumpera icyo Yesu Kristo ashimye cyane. Amen. Ibintu byo gushyeshyenga nabishyize mu bika bitatu no kuyobya intore. Intore zizayoba gute cyangwa zayobye gute niba hari n'izamaze kuyoba? Icya mbere, Satani muri iyi minsi ya nyuma guhera ubu tuvugana gukomeza imbere n'inyuma yacu gatoya, yayobesheje abantu kubaha izina ry'ubukristo atari bo. Iryo ni ijambo rikomeye riremereye umutima wanjye kandi rimbabaje. Satani yakoze ikintu abantu bakuru baraha mutazi mutabonye mubyiruka. Jyewe nabyirutse umukristo ari umukristo nyine, umupagana nawe ari umupagana. Twibukiranye ko icyakubwira ngo abapagani ni ukutagiraho asengera, siko tubizi? Abakuru muri siko tubizi? Ikintu cyariho n'ikiza gatulika, hanyuma haza n'abapurusu nyine n'abadivanisti. Udafite ahasengera muri aho niyo witwaga umupagani. Kandi muri iyo minsi iyo ndimo kuvuga, ibimenyetso by'ubupagani cyangwa ibyaha by'abapagani byari ibyaha bishoboka ko abakristo babimenya bakabyirinda. Mvuze ngo iki? Ibyaha by'abapagani icyo gihe n'ibimenyetso by'ubupagani byari ibintu byoroshye ko abakristo tubimenya tukabyirinda. Byari na biki? Kuko byari ubusambanyi gusa, ubusinzi, kuraguza, kwiba, guterekera kubandwa, kubandisha, ibintu bise by'ubupagani. None ubu ikibazo kiriho ntabwo mukizi. Ubu kubona umuntu witwa umupagani ntibyoroshye. Kubona umuntu witwa umupagani is not easy. Witwa simvuze uri. Impamvu ni iyihe? Satani yashakiye abapagani aho gusengera. Bose bagwiriza insengero mwita mu Gifaransa temple cyangwa temple mu Cyongereza, ariko Imana idafite aho isengera aho muri bo. Ijambo uri muri Petero ya 2:2 rivuga ngo namwe ngo iyo nzira tera mwirakura, yego, ikaba inzu yo gusengerwamo n'Imana mu mwuka. Bivuga ngo umukristo ukijwe nyawe, ukijijwe Imana ihorana iteraniro nawe muri we. Ndasubiramo, ihorana iteraniro nawe muri we. Every day Imana iraterana nawe muri we. Even when you haven't, nuko twa dufite amateraniro y'ibifite iteraniro, ndafasha bijyayo nawe muri we.
Satani yakoze ni icyo nugushakira abo bapagani utakwitabo aho basengera bateranira chunga sana ariko sanga witondere ijambo ryitwa guterana no gusenga ryitondere kuko Satani yaboneye abantu ubwo buryo ngo bashyeshyengesha insengero abashyeshyengesha uducurches abantu baterane basenge ariko ibyaha byo bikomeze muti byaha bikomeze rero ntabwo yabazaniye doko ntaga abantu bakomeje byabyaha mbabwiye mu kanya umukristo yabashaga kureba akabyirinda byabyaha umukristo yarebaga akabibona ko ari byaha akabyirinda Satani ntakibikoresha abo bakristo pagani bi yabashakiye ibindi byaha kuko Satani we icyangwa no kuzajya kurangiza urugendo ukabona ntujya abakristo bajya gusa wino cyo ashaka Yesu adufashe cyo kintu muracyumvise azabashyeshyengisha kubaha izina ry'ubukristo kandi atari bo umva akantu karimo rero nk'uko abayanyigishije aha harimo udushami tubiri nshaka kuvugaho aha harimo abatarigeze baba abakristo bivuga ngo umubajije umunsi yakirijweho yihana ntiyawubona wa wundi mujya muririmba ngo umunsi mwiza ngo none akwemereyeho uwo muntu ntawagira kandi mu by'ukuri existence y'umuntu ihera ku munsi yavutseho donc kubaho k'umuntu nuko agira ate nuko avuka n'umukristo nawe agira umunsi yavutseho ubukristo bukamuvukamo no bakabuvukiramo Petro kabiri nuko mwiyamburi gomwa ubusinzi gusambana biganiro bindi mumere nk'impinja zivutse vuba mwifuza amatemu kadafungiye ngo bakuze abarera bakuze bagezweho gukiza gakwiriye uwo munsi rwo kuvuka nta umuntu aba yarigeze agira muti gute ndabahurugira uyu munsi wa none amadini amwe namwe ameze nk'umuryango ibyo mvuze murabyumvise murabyemera jewe genyine n'abankomokaho nabo nkomokaho aho nashatse naho mvuka tukaba twakora iki idini ntibiriho urumva ko ni ikintu dukoze d'une façon familiale cyacu ariko iki kintu ntikigeze kuva kivuka ntikigeze giha abantu umwanya cyangwa ijambo ry'Imana ngo batangirire kucagakiza agaheraho kitwa kwihana umuntu akaba ntigeze yihana ibyo rero bigenda gute inshuti z'abakobwa banjye zirazamo abakwe n'abakazana bazemo bamuyomba babuzukuru banjye bazemo babofu babakobwa banjye bazemo boyfriend bose mbega abantu bose tugenda dukururana mu kiryango bazemo ariko ataragakiza ibyo murabona cyane mu bibona iyo ni mikuru ya Satani rero ngo bashyeshyenge mukaba muri icyo kintu kimeze nka komunote kibana gituramo amaturo cyo gukora kandi mugenzura nayo murasanga atari Imana batuwe umva munyumva hanga neza n'ejo bundi bivuze ahandi hantu ko Imana itajya iturwa amaturo nk'iyarya iyaturwa ngo ihe umugisha abayatanze hanyuma yo akora umurimo mu barewe nari musobanura tribu levitique abarewe abaribo bimeze nk'uko bakwica n'ubundi bakayakotiza
bakagira umuntu bayaha imirimo yose isa niyo mu rusengero igakorwa worship team nkingi yikahaba satana akabazingira aho hantu ko nta wigize agira umunsi wo gukizwa ibyaha umwami tugira neza cyane ubwo buryo satana arabukoresha ashinga abantu mvuze rero batarigeze bakizwaho na rimwe ariko aba kabiri agashami ka kabiri nakabara abakristo bajyanwa muri abo nibyo bararikiye nibyo byumvikana rega nibyo byumvikana hari abantu bahoze ari abakristo ba kristo bamwakiriye bafite ukuntu bamwakiriye barihana bafite ibintu bamusabyeho imbabazi arabababarira abaha discipline ngo bayigendereho yego ariko iminsi bamaze bafite ibyo bararikiye byo hanze byarabagoye kugumana na Yesu no kuguma uko bari bagihamagarwa satani abashyashyengesha kubabonera bene nk'aho hafi kubashakira ahantu nk'aho bajya bakagumana cyangwa bakomeza ikintu cyitwa liturgie migenzo y'idini n'imihango yaryo ariko agakiza karatakaye ntibigwiye ko ari ikintu cyoroshye kureka uko ari urugihamagarwa Pawulo byandikira abakorinto z'uburemere bwabyo yavuga ngo mugume uko mwari muri mugihamagarwa burya bazi icyo avuga satani rero wakoresha ubwo buryo buzamwo icyo bita kwihindura ukundi niko nakise hano kwihindura ukundi bagore n'abakobwa mumenye ko twebwe abagabo nta bimenyetso by'ubupagani tugira cyane kiretse kuba wahura nanjye wenda nasinze kandi hari igihe nabo ntasinda ngo bigaragare na mbere nkinywa inzoga njyewe sinsinda ngo bigaragare ikimenyetso cyo gusinda kwanjye ni umunezero no guseka cyane nta bindi nta nzoga yigeze ingusha Michel ntayamvugishije amangambure ntayanderembuje amaso kuko yasangaga harimo ibintu by'ibivumbikisho kugira ngo ubone inzoga ishobora umuntu wanyoye amata menshi si hafa kandi unyoye amata ntaza ahantu hari n'umunza rubanza arimo urumva icyo kintu cyo kuba nta businzi abagabo bamwe bajya bagaragaza bituma ibyaha by'abagabo n'ubupagani bw'abagabo butagaragara yewe n'umupagani n'umukristo w'umugabo wasubiye mu bindi wagiye mu bindi ntumumenye dutina kumumenya ariko mwebwe abakobwa n'abagore tubabwirwa n'ikintu bita kwihindura muri iri jambo mukunda umubiri cyane kandi mukunda gusa neza aha ndagira mbibutse ko hari amagambo atatu yose asobanura ubwiza ariko mutazi bele juli na teje bote bakoze cyane ayo magambo yose avuga ubwiza kandi ku bagore cyangwa no kuri twese ariko umenye ko harimo ubwiza bw'imiterere y'umuntu uko ateye hakabamo n'ubwiza bw'ukuntu aremye hakaba n'ubwiza yishakiye makiyaje ubwiza rw'umuntu ashakishije akabuhimba akimariraho amatafari ahiye n'ayapfubye yose akimariraho icaki zose z'umweru n'iz'umutuku ubwo ntibabwita ubwiza muzabaza biramwira ngo akantu kakawuca umwihanagura buri mwanya nta n'ibyo yamuntu afite birasubirira nta bwiza bigira birinda ibintu byose ahubwo bibangiriza uruhu gusa ariko nta bwiza kugeza ubwo mu rukuba serire zarwo zikagabanuka epese ruhu igashira mukamuta kidodeka mu gihe mukomeretse jinu satana bakoresha namwe muri zwo kandi birabagoye cyane icya kabiri gukunda imisatsi satana rebe bakoresha cyane mukahagwa pe nkwiye kubibabwira ariko nabisengeye kandi kugira ngo imana izampembe mwari muzi yuko n'abandi kugira ngo wenda
n'abantu muwa mwigana kurimba nkabo kwenda nk'abazungu ako nsanga nta muzungu uvunwa n'umusatsi icyo mvuze barakumvise kuko umusatsi atunze niko uremye niko aremye none umunyarwanda kazi uri inaha muri Afurika hano mu Rwanda nkoro sina Cape Town cyangwa Pretoria Cape Town ni Pretoria sinaha mu bihugu biteye imbere cyane kuko Afurika y'epfo buriye nibwo burayi bw'inahanga muri Afurika ugasanga umuntu arahanjagaye arishwa no gushaka ko umusatsi we wamera nk'uw'umuzungu donc nawe uhengekera hano mu jisho awucurike ahantu ku zuru asigara arebera muri rimwe awugira ukuntu biriya bibarusha rero abo mwigana bo babaye uko bavutse icyo ntabwo nakibahisha kandi bakunda cyane icyo kintu kirabavuna ku buryo buri weekend uba wifuza kugira ukusa buri weekend buri bukwe buri munsi mukuru buri anniversaire iyawe n'iyabandi ikintu cyose ufeta ujye guserebura ugashaka kugera usukuntu muravunitse byose bisaba amafaranga kandi ayo mafaranga hari ibintu byinshi yagakoze bizahesha ingurano babikoze kuyagaburamo umushonji kuyasakaramo umupfakazi uvirwa kuyahamo umwana mu rivari wabuze uko yiga wayibonye wabuze amakaye Yesaya yabyise iki rero yaravuze ngo nimuze mumenye gukorera ibihagije mureke gukorera ibidahaza mubone kurya ibyiza by'ubugingo uwo murongo urimo hano iki satani arakibangirisha cyane umva ikindi abangirishije ndebe umuntu mpamagaraho gakeya ngwino hano uyu mwaka agarara hano rambura ikiganza uyu mwana murabona utu dutuki twe n'utu twara twe biratangaje ko kuri buri rutoki agenda agashyirishaho urundi rwara kandi aguze amafaranga kuri buri rutoki ashyirashaho urwara kandi aguze amafaranga kireshya nk'arasoro cyangwa ipiki ku buryo kugikwikiramo bagomba kugigegena bakagicunga ngo kigabanuke kandi basigaho kore ngo rufati usanze barimo baruvanaho harabababara bavana hizo mu cyumweru gishize ngo bashyireho izindi muravunitse muragowe murashize kandi zinzara niko muzishyura amafaranga igitangaje murimo muzigereka kuzi imana bahereye ubuntu kandi zari nziza murababaje satani arabangije cyane arimo arabashyishyenga ngo isi batware byinshi ziranzara wiganuza ari izandi ubundi inzara zireshya kuriya ni za tante materineri tante paterineri zikomoka ku nyogokuru wawe ziranzara wigana n'iz'abazigaba n'iz'abega n'iz'abungura n'iz'abagesera ziranzara wigana n'izandi icarasha icara mure babwire n'ukuri ku Imana hanyuma dutahe Satani arabangije muri no minsi kandi bibabaje umutima wa Kristo. Do you imagine ko buri wa gatandatu umuntu ajya gushyirishaho izindi? Ntabwo mwishyura amafaranga mwe ndabizi narabimenye nabyo. Ariko iyo mwishyura yose muri abapfuye iki? Hari ukuyavana muyukorera birakureba. Hari ukuyasaba umugabo. Ile ni gaspillage inutile satani yateje ngo mutakaze ibyo akabahisha ingorano mu bite hariya Yesaya 49 murambure bibiliya Yesaya 49 nkwiye kuvuga ukuri data wa twese yarayambwiye ngo nicyo nkundira mu munshimire mu muhera mashya
kandi ngo azampemba. Yabisubiyemo cyane uyu munsi. Yesaya 45 murongo wa 9. 45 sorry ku bantu bari banditse. I'm sorry. 45 umurongo wa 9. Dusome umurongo twumve. Ni umurongo ukaze cyane ukakaye. Utonganye yamuremye azabona ishyano kandi ari urujyo mu zindi njyo z'isi. Mbese ibumba ryabaza uri ibumba riturabumba iki? Cyangwa ikirema cyavuga kiti nta ntoki ufite? Azabona ishyano ubaza se turabyara iki? Akabaza nyina tutwita iki? Ikibindi gishobora kubaza uwakibumbye ngo kucyo mubye gutya? Birashoboka? Buri ukuntu Imana yakuremye nibwo bwiza bwawe. Ibindi byose urafitira gusa no gushakisha, ariko ubwiza bwawe ni bwa bundi Imana yakuremanye. Ndashaka ko mwibuka mubyiruka. Uri umwari, uri umwangavu, upfundura amabere. Iyibuki. Iyibuki primaire na secondaire. Utarabona amafaranga yo gutakaza gusa. Wibuke. Gasatsi kawe keza kumukara keza cyane. None ubu mwabuze nuko muwugira. Icyo ko Satani abari mu kubarushya, mumaze kubura nuko muwugira. Harimo harabagira namo namabara ibyo. Uburatukura kandi kera utaratukuraga kandi mukawutukuza mu bishatse mukawutwika. Bumura bugira umuhondo mugashyamo n'ubururu ukagira amabara nk'ayo mukururumbya. Muzageraho mu buru ko murimba kuko murimba umwe Imana yari yabahaye mwarawangije. Harageze ngo mubure nuko murimba. Hari uhura n'abari umudamu kabone yari ugushishije n'igitwe gisa. Teze umutwe musa nta kintu kiriho rwose. Ibyo nabyo muri varisitiri ntumbaze. Varisitiri yahagane ntumbaze cyukura wenda yaba iyo muri Mali cyangwa za Mauritania. Niwe uhora igitwe cyogosha kubera gushyuha. Mali, Mauritania, Sahara Occidentale, iyo za Guinee Bissau hejuru Guinee Conakry, aho hose nuko babayeho. Ibintu mwigana Satani arabishimira shize. Uku ni ugushyeshyenga kwa mbere Satani mu gukoresha. Gushyeshyenga kwa kabiri, aho ndaharenze kandi uko. Aho ndaharenze. Ndaharenze, urumvise. Guhera, reka mukubwire. Izo nzara wangiza, uruzi ko hari umuntu wize kurwara indwara zikavamo. Njye nasuye umuntu umwe. Kandi arakomeye, ni umuntu ukomeye, si umuntu w'umukene. Sininjije yarize. Ariko amateka ye ayo yanganije. Yarire kwiye turaganira. Nta nzara afite ku birenge. Agatsinzi nuko karabidutse gutya, karabidutse kabaye nk'umudaho washaje. Kuko uko umudaho ugenda warura urasaza buryo. Karabidutse neza ku buryo kugira ngo abone inkweto imufata biragora. Ku buryo agatsinzi nuko gatuma inkweto ifata umuntu buryo. Amateka afite n'ayahe rero. Nuko yarwaye imvunja pe. Imvunja rero zibasira agatsinsino zikavanamo n'iki? N'inzara. Uwo rero wari ukizifite zose, Imana yari yakugiriye neza ntiwahura n'iryo shyano, zari zikiriho. Ariko ibaze kujya kuzigira ukuntu ukazisesekamo izindi, wanarangiza gusesekamo izindi ukazisigaho n'amarangi atandukanye, cyatsi ngo urajyanisha n'ikanzura. Umva oya, ibaze kugira inzara zisa n'ikanzu. Ubundi ntaho biba. Ntaho biba my friend. Ntaho biba my sister. Ntaho biba ku inzara zisa n'umwenda. Biramwita kujyanisha n'esprit satanique. Inzara zawe zijyanye n'uko zisa, nta kindi zijyanye nacyo. Izacu ni zisa n'ipantaro, zisa n'ikabutura, zisa n'amatiriningi. Donc uzi uko inzara zisa. Wari washaka izisa n'iribaya, n'iribaya risa n'isakoshi, isakoshi isa n'amaherena, amaherena asa n'umusatsi. Muruho. Ni nayo mpamvu kwitegura kwawe ngo usohoke mu nzu bitinda. Waba uri umuririmbyi ufite aho uhimbaza Imana aho hamwe navuze. Urajya kuva mu nzu wayakanuye. Baravuze ihoni niba hari ugutwara, barivuze bageze aho bacumure, bagitumva mubwire,
zamu akiri umpera afate moto ntashobora horse ndagiye ndagusige nyine kubera iki ufite ibintu utindamo kandi bitari bikugira ukuntu kwiza ahubwo byangije uko waremwe n'ubundi ukuntu waremye wasohoka wari guhita usohoka kujya guhimbaza Imana ariko ubu nyine ufite ibintu gutinza bazaba bibona mu minsi imperuka kureri muha umunwa wanyu iriya kureri usobanura iki mu by'ukuri ibara muha umunwa wanyu risobanura iki kugeza ubwo ntagira umunwa usa n'indabyo z'umuko tukura kabisa yendemera ko umuntu yawushyiraho udutuma utagagara nkuko nanjye uyu wanjye wumye nkuri gata cyane usibye ko nta nubwo umunwa wanjye urigera wuma na rimwe muzima butuma ni uko unywa amazi menshi nta muntu unywa amazi menshi ugira sécheresse umwuma gushyishinga kwa kabiri n'ibitangaza n'ibimenyetso ariko by'ibinyoma abatesalonike ba kabiri dusome abatesalonike ba kabiri igice cyaho cya kabiri umurongo wa gatanu kugera ku murongo wa cumi n'ibiri ntimwibuka yuko nababwiye ibyo nkiri kumwe namwe kandi none dore muzi yuko ikimubuza ari ukugira ngo azahishurwe mu gihe cye kuko amayoberane y'ubugome n'ubatangiye gukora ariko ntazahishurwa keretse uyabuze ubu akuweho nibwo wa mugome azahishurwa w'umwami Yesu azicisha umwuka uva mu kanwa ke akamutsembesha kuboneka kukuza kwe kuza k'uwo mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza ariko by'ibinyoma n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa kubarimbuka kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe nicyo gituma Imana izabohereza ubushukanyi bukomeye cyane ngo bizere ibinyoma kugira ngo abatizeye iby'ukuri bose bakishimira gukiranirwa bacirweho iteka iri jambo rirambabaza cyane abantu bose banze kumva ukuri abantu bose banze kwizera ukuri ngo bakire ukuri kuba bature bakizwe yego ngo mu kubashyashyenga ko mu minsi imperuka Satani azabashyiriraho izindi nyigisho zitari ukuri ariko nazo abantu basa n'abazivana hehe muri Bibiliya murabyumva neza ngo uwiteka kandi ngo azemera amere nk'ukinguriye ibyo binyoma yemere bibagereho ngo kugira ngo abatarizeye ukuri kwe bizere ibinyoma barindire umunsi wo gucirwaho iteka nije muri babaje cyane nta n'uwabura kuvuga ko mu by'ukuri buriya ari malediction ni umuvumo kuko ubundi ikintu cya andurisusoma cyo kunangirwa umutima ni ubundi buryo bw'umuvumo muracyumvise ngaho ubundi umutima w'umuntu wese muzima uba ugishobora kumva niko Pawulo yabwiye Abaroma ukizera amen ibice cumi mu murongo wa cyenda yamara kwizera akatura hepfo akagira ati agakizwa ufite ni four steps ni intambwe enye gusa kumvisha amatwi kwizeza umutima kwatuza akanwa deja sove ukabura ukizwe ariko ngo kuko abantu banze ukuri kandi Imana ikagumye ikabasindagiza bakakwanga ngo izageraho yemere noneho bumva iki farse bumva ibitari ukuri bumve fosanse nyuma ibinyoma kandi ngo yemere ibyo babyakire ngo ari ukujya ngo gusa bazacirweho iteka ni ikintu kibabaje cyane muri ino minsi hariho ibitangaza n'ibimenyetso ariko by'ibinyoma kandi nabyo bibaho ndetse bizabagora cyane kujya mumenya ibikozwe na Yesu kuko nibyo biraba bizaturushya kumenya ibikozwe na Yesu nimutamwiha ngo mumushyire imbere abarebere
bizabagora kumenya ibitangaza bikozwe na Yesu, bizabagora kumenya ijwi rivuzwe nawe. Mwama dufashe. None musigare mwize iki ubuhanuzi ariko atavuze. Ugendere utegereze wapi imyaka 10 2023 wapi 2045 wapi. Ntahantu muzanahurira niba ngakubwira ati singe wavuze. Ashaka kukureka. Wamaze kutsimwigisha watoreka tubwira niba uri ikintu cyabwira umuntu ko ubuhanuzi yahanuriwe atari ubwavuye ku Mana. Ngiye kuba akantu kamwe gato ka formi kari verifisibo koroshye cyane ariko karabafasha. Igihe cyose uzahanurirwa ibyiza uri mubi uzitonde. Je répète encore une fois. Igihe cyose uzahanurirwa ibyiza ukumva urimo urasezeranywa ibyiza kandi ubwawe uri mubi. Faites attention. Umunyabyaha urabizi. Umusambanyi urabizi. Ucinya umugore wawe urabizi. Wa mugore ucinya umugabo urabizi. Donc ufite ibyaha mu mutima. Ariko ukabona ufite umuhanuzi uguhanurira ibyiza. Urjuri menge wagiye. Ubuhanuzi bwiza kuri wowe n'ubukwiye daboru kukweza. Bukwiye kubanza bukakweza mbere ya viza ya Canada cyangwa Amerika. Bukwiriye kukweza mbere y'imodoka nziza cyangwa indege. Banza wakira ubuhanuzi bweza. Amina. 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 Bukuvanaho waruri. Kuko niko kubohoka nyako. Na ibyo bindi visa. Oh. Visa si visa. Rimwe uzasaba bayiguhe. Cyangwa ukine green card utsinda ugende. Humura. Yesu ni mubana neza akabishaka kuzagenda. Modoka. Muzazitunga. Deje ubu ngubu igiciro cyave wite cyaragabanutse. Cyaragabanutse. Yabanje kuba ari 80 ifite imbere ipine munsi. Iyi yambaye inyuma 70. None 63-50 murabitoragura byose birahari. Modoka. Bazibazaniye hari masoro maze. Mu nganda. Modoka. Muzazigendamo. Nimubane na Yesu neza. Muzirikana kandi ko isezerano dufite rikuru riryoshye Yesu ahanze hamaso. Nuko tujyana mu ijuru. Mengine yote bule. Dushobora kujya mu ijuru nta modoka utunze. Tukajya mu ijuru utarongoye cyangwa utarongoye. Tukajya mu ijuru utarangije kwiga kandi uri muri ganda bize. Ese ijuru rirasumba graduation, rirasumba mariage, rirasumba gutaha inzu. Ijuru riruta byose. Niyo mpamvu ngo na Yesu yirwa yoragura abantu abajyanayo. Bayoragura bahitana. Abahitana bahitana bajyana. Abayoragura. Nuko aza heza ahandi. Umwuzure mwabonye ejo bundi wabaye. Aho bita Beira Imaputo. Niho narindi. Mwakabonye se ako kantu? Uriya warabaye. Ntimugire ngo ni ibintu bahimbye. Ariko mubonye imodoka zarangiriyemo. Mwabibonye? Mwabonye imodoka zarangiriyemo? Kandi zajyanye n'abari bazirimo. Bitagaruka. Mutagira ngo ibintu byabaye ni kwa kuri umuntu agwa mu ruzi yari mu bwato. Yamara gusoma rukamutera. Oya. Nta muntu inyanja w'ihinde yagaruye. Barya bose bagiye burundu n'imodoka zabo. Kandi ubu Beira ntagira akama ngo yongere ibutaka.
hakomeje kuba inyanja byararanye nkuko muza amazi ari inyuma y'inyanja hano kuri 19 ujya i Masaka hari ahantu muzi ko hahoze ari imirima uko huzuye murabyibuka kuva huzura hari hakama byararangiye buri icyo huzuranye nicyo icyari kirimo kizagumamo ntabwo Yesu afite ikibazo cy'abantu n'imodoka afite ikibazo cy'ubugingo ikinangaza kandi kikanshimisha ni uko ubugingo bwagiye kiriya gihe Yesu abufite bwo ntaho bwagiye abufite mu ijuru ejo twarakize hano n'ejo cyangwa undi kundi buracyahishanywe n'ubwa Kristo hehe mu mana ariko bwagiye kuriya butaramwakira bugiye bugiye buzagaruka rimwe buze gucirwa urubanza bwongere ubye nka hariya ndetse habikuruta hariya reka nsoze kubera iminota yacu gushyeshyenga kwa nyuma nabwiye ko twiga gushyeshyenga kungahe gutatu gushyeshyenga rero kwa nyuma satani azashyeshyengesha abantu ni ukwibeshya ko impanda nivuga ejo bundi itorero ritashye kuzahabwa andi mahirwe hari n'umwigisha wigeze kubyigisha ahantu ntibutse ariwe aravuga ngo nubwo Yesu yansiga bwa mbere ngo ubwa kabiri ntazansiga ngo nzemera ncungurwe ngo n'amaraso yanjye tu ngo ariko ntago azansiga ubwa kabiri nako nsorejeho gucungurwa n'amaraso y'umuntu ni chance deuxième chance yahawe abayuda gusa nsomera soste abaroma 11:25 ugere n'umunani tugarukiraho ngaho mwihangane umunsi n'ugusoza abaroma 11 ngirira kete 11 tumira 25 ugere n'umunani ndetse no hepfo yaho gatumira 25 bene data kugira ngo mutabona uko mwirata ndashaka ko mumenya ibyiri banga abisiraheli bamwe banangiye imitima ariko si bose kugeza ubwo abanyamahanga bazinjira mu itorero bakagera ku mubare ushyitse nibwo abisiraheli bose bazakizwa nk'uko byanditswe ngo umukiza za visiyoni azakura muri Yakobo kutubaha Imana iryo niryo sezerano mbasezeranije ubwo nzabakuraho ibyaha kubw'ubutumwa bwiza babaye abanzi b'Imana ku bwanyu ariko ku byo gutoranywa n'Imana bayifiteho igikundiro ku bw'abasekuruza kuko impano z'Imana no guhamagara kwayo bitavuguruzwa nk'uko mwebwe mwagomeraga Imana kera ariko none mukaba mubabariwe ku bw'ubugome bwabo niko nabo bagomye ubu kugira ngo imbabazi mwagiriwe zibaheshe nabo kubabarirwa kuko Imana yabumbiye hamwe abantu bose mu bugome kugira ngo ibone uko ibababarira bose donc l'esprit d'endurcissement umwuka wo kunangirwa uri mu bajuwifu mu bayuda yego watangiranye n'igihe cya division basigaye Yerusalemu ari deux tribus Yuda na Benjamin yusu n'ibyaha by'abisamariya aribo bisiraheli yego bo baguye mu kintu cyo kuramya ibyigwamana idolatry tandis que les juifs basigaye Yerusalemu bo baguye mu cyo bita orgueil spirituel baguye mu bwibone bo kumva n'ab'imana bumva barasigaye ahantu imana iba Kristo yeje aho Imana yica yego none abanyamahanga nibo basamariya Yesu aje baramwizera niyo mpamvu mwumvise ngo banangiye imitima ariko si ose nuko les israelites les dix tribus bari hirya hanze ya Yerusalemu bo bafite croyance barizera akomara kumvise noneho rero ejo bundi mu kubambwa kwe muza amagambo Pilato yavuze ndakarabye amaraso y'umukiranutsi ababarweho bati turabyemeye tubeho twebwe n'abana bacu
aho niho bivira muri mu Baroma hano mu mirongo tasomye rivuga ngo bamusitayeho abyumvise niwe buyibundi niwe gitare bamusitayeho bamusiteho bavunika imvune itakandwa itungwa bakomere ku rugumo rutavurwa tandis kabiryo wiye ryagwiriye ariwo twebwe ryaraduseye ritugira ivuda turadutunga imana nishimwe impanda nivuga rero ejo bundi nivuga nibwo abayuda bazamenya kuwo bari kwizera ntibamwizere yaje bongere bashakire no kumwizera kandi atakibambwe atacyongeye gupfa atacyongeye gucunguza amaraso abo rero bazakubitika cya gihe nababwiye ejo cyangwa ejo bundi kizaba kibitwe twagiye icyo gihe kizaba kibitwe twagiye ngo bo bazavuga batumva nubwo yagiye akaba yajyanye abamwizeye uyu munsi wa none twizeye kuri yari we pe ahubwo nu regreto fort kuba tutarabyizeye mbere nahunduriye yari we mesiya kabisa nibizera basange nta maraso yo kubacunga babibone kandi ngo kose kurasaba iki amaraso bibasabe kumena yabo rero wake wakatwa ijosi bagukata urugingo runaka donc bazababaza birenze ariko ayo mahirwe mbamenyeshe ko azemererwa gusaba iki abayuda gusa yego ngo kubwe igikundiro basekuruza bafite ku mana ariko nsoreze kukaruka bwo ngo nubwo bazemererwa icyo kintu ayo mahirwe bakayahabwa ntibizabahesha kuba umugeni ngwe nyene ngwe abo ibyo ntibizabahesha kuba umugeni kuko ubundi umugeni agirwa umugeni na fiancaye gukundana n'umukwe ikindi kumusaba kumufatira irembo ikindi gutera igikumwe murenge ikindi kumukwa inkwano muyitindeho cyane tugizwe abageni nuko fiance wacu yadukuye aba rero bazacungurwa na yabo bibaheshe gusa participation kuba mu birori by'umwana wabo Yesu yarongoye itorero imana nishimwe akomara kumvise icyo kintu satani ntakibashukishe ngo mugire ngo hari amahirwe muzabona nyuma yaha amahirwe yahawe namwe muri Kristo Yesu komezayo wabyumvise imana ibagirire neza satani ntabashyeshyenge ngo agire icyo abashukisha agire icyo abayobesha nimuneshe tubagenzi bajya mu ijuru muneshe ibyifuzwa by'umubiri muneshe irari ryawo muneshe iby'umubiri ubasaba dukorere ubugingo bene data haleluya dusenge imana mu izina rya Yesu muhaguruke ndabizi ntashidikanya ko nubwo tuba duhagurutse dutya twese ariko umuntu wese abwirira mu mutima aho ngaho ari abwirira imana mutima ngo ngeze iki kintu ndabizi ko izi nyigisho mbigishije uyu munsi hari ikintu zihinduye mu mitima yanyu kandi kigiye kugaragara vuba nkubwije ukuri ko nukuraho ibintu byose ijambo ry'Imana rikubwiriye ahangaha ntibizakwambura ubwiza ntibizakubuza uburanga bwawe Imana ibagiriye neza kandi nyuma yaho hari ikintu Imana izakubwira nubikora nuneshe ukumvira ubutumwa wumvise hano uyu munsi hariho amasezerano mashya uzahabwa n'Imana wivuganiye nayo adahanuwe n'umuntu ibi ndabikubwiye mpagaze hano ku maguru yanjye Mana turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo tugushimira iteraniro ry'uyu munsi wa gatanu ariryo risoje ranshawa ya kino cy'umweru aho wampaye kubana na bene data muri uyu mwanya ndagushimiye ko mukanya imvura yari igiye kubyica bikagora yuko duterana ariko ushimwe kubikoze neza nkahagera ushimwe kumugisha uduhanye ushibye kubw'umwuka usobanura ijambo ryawe watanze kandi ndizera ntashidikanya ko imitima ya bene data n'abashiki bacu yumvise ukuri kw'ijambo ryawe ureke abashiki bacu bakumvire rero bakumvire kandi cyane ndabasabiye by'umwihariko ngo bahe kunesha
ubwibone bw'umubiri kwifuza kwawo iby'umubiri ubasaba byose by'impfabusa satani abashukisha mu izina rya Yesu Kristo nk'uko Petero yanditse bakunda umurimbo w'imbere mu mutima wo kubaha Imana haleluya ngo kuko basara nabo niko bahaga Imana kera urakoze bagiriye neza iteraniro ryose riho umugisha mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen.